ahubwo ngiye ndavuga aho kugira ngo leti ibi byo kujyana umuntu wakoze icyaha ngo baramufunga bagahumye kumushyira ku rusoro akavaho mukuyemo amaso ubwo noneho ngo no kugitsina naho bakibye bafashe guhembe bamusatura amaso ngo kimarire kumusatura amaso ngo bamusatura no kugitsina bamurambika kano zakara kajya mu simukade hano kuhitama niko basanza meze ahangaha bitine tv duherereye ni mu mudugudu wa yabaraya akagari ka yabaraya ahani mu murenge wa Masaka mu karere ka Kicukiro abaturage mubona inyuma yanjye baje kureba umurambo w'umwana w'umukobwa warufite imyaka 18 y'amavuko ahangaha niho ngo yarayiciwe mu masaha y'umugoroba bityo babyuka mu gitondo bagasanga uyu mwana ngo yamaze kwitaba Imana bamukuyemo amaso ndetse ngo bamukase n'imyanya y'ibanga nk'uko abaturage babitangarije BTN TV Yeje nyine bamwishe bamaze kumwica nyine bamwambura ubusamo bamujugunya aho ngaho. Ubwo umwana ndumenye samoja n'igice. Ndaza ndavuga nti umwanyi wanjye uwo mwana w'umunyeshuri yagize ibibazo ahuye n'ingorane. Ubwo mpitanza maze kuza ndaza mbona umwana aryamye hariya numva agahinda karangiye. Mukuyemo amaso. Ayo maso rero nagarane ni ukugaragaza kuko babonye ko leta yabavumbuye ikurikirana ibyo bakora kuko umuntu wese koze icyaha agaragara muri zirambo n'izamaso z'umuntu bashatse kuzimanganya ibimenyetso ubundi ngiye mubereye nyirasenge bati umwana yagiye nyibyo jo saa sita ashyirigeze rero nibwo bamubuza amaje kumubura mu gitondo haza umuntu abantu bahanyuze amaje kubanyura basanga umurambo hari kuko aratagangaye gucya amakuru noneho ubwo amaboko nayo ari inyuma gutya aragaragara ubwo bamukebesheje ubwembe hano ku maso bayakuyemo imboni yavuyemo ubwo noneho ngo no kugitsina naho bakibye musatura amaso gutya amarire kumusatura amaso ngo bamusatura no kugitsina bamurambika kano zakara kajya mu simukade hano kuhitama niko basanze ameze aba baturage kandi bavuga ko ngo bakekwa ko urupfu rwanya kwigendera rwaba rwaratewe ngo n'umusore aherutse kwanga akikundanira n'undi bityo ngo uyu musore yanze akaba ari wiri inyuma y'uru rupfu rwanya kwigendera ni urebye uriya uwo mukobwa ngo yaragiye kwishakira hari nk'umusore yindi shobora kuba yaranamutiritaga buriya udukurikiye amakuru twe tugenda twumva hanze dutaratara buriye ndo bashaka kumushaka bagenze bashaka ko bamubukije uburenganzira bw'uko agiye gushakana n'uwo muhungu aba baturage kandi bakomeza bifuza ko ngo hakorwe iperereza uhamwe n'iki cyahanga akaba yabihanirwa by'intangarugero biba bibaye nko ubwacu bo ngo umuntu abifatiwemo akagaragara nk'icyaha bakagombye kumushyira hari imbere yacu natwe bakamwica yuko ibintu abadukore ntaga bari byo nibura nibura yabakoraga biriyo nabo bakabazana nk'aho turi bakabarasa ubugome bwabo bugomba gushira ku yakiri mutoya ansizaho konse asize ntandagaye mugomba kubarasa ugufata ingamba zo guhagurukira ibintu by'ubwicanyi ni ugusebya igihugu ni uguteza igihugu kuvuga ngo mu Rwanda hari ubwicanyi kandi nta bwicanyi buhari bigize ibihebe barimo baturimo twebwe ahubwo ngiye ndavuga aho kugira ngo leti ibi byo kujyana umuntu wakoze icyaha ngo baramufunga bagahumye kumushyira ku rusoro akavaho umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka yabaraya ku murongo wa telefone yatangarije umunyamakuru wa BTN TV ku iki kibazo nabo bakimenye ngo gusaba gikomeje iperereza ya mu gitondo saa 12 turajya wacu wa mukobwa nkuko bamubabwiye wa Yezu Josiane dusanga ku hafi y'umuhanda ahantu meze nk'aho yararyamye bikekwa ko yaba yapfuye n'ibyo nzego z'umutekano n'ibindi byiciro barangira basanga koko yitabye Imana ko nta kuri kurimo ariko nanone ntabwo twavuga ko atari n'ukuri inzego zo zirimo zirabikurikirana ibyo byo ntibivugwa ubwo BTN TV yavaga muri aka gace urwego rw'ubugenzacyaha ndetse na polisi zari zigikomeje iperereza ngo hamenyekane neza icyaba cyahitanye nyakwigendera nge ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali Abo baturage ni bamwe mu batujwe mu mudugudu wa Ntomuzwi nko mu mudugudu w'Abatanzania bavuga ko ngo kwezi kugiye gushira bari mu icuraburindi nyuma y'uko umuriro bacanaga ngo ugize ikibazo ariko nanone ngo bagakomeza kwibaza impamvu ntacyo bafashwa nyamara ngo iki kibazo barakigejeje ku nzego zirebwa nacyo twarabyutse be bigeze nka saa 8 tugiye gucana tureba umuriro utarimo
tukatuzi ko umuriro mbehe washize mu makashpo tukagira ngo warangiyemo muri cashpo uraza kugaruka tucanye ku mugoroba samoya dusanga umuriro utarimo noneho nijya wabanje kubireba mbajije bagenzi banje numva nabo ntibacanye noneho bose mbere bajya muri makashpo yose barasuzuma basanga umuriro wagiye noneho tugira ikibazo mu gitondo cyaho turagenda tubibwira umuyobozi w'umudugudu ahamagara kuri wasa baramubwira ngo turaza kuza tubirebe ewasa rero kuva icyo gihe umuyobozi w'umudugudu abahamagaye nta kintu badushubije imbogamizi bagaragaza bavuga ko baterwa no kuba uyu muriro wabo bacana waragize ikibazo ni nyinshi akaba ariyo mpamvu bakomeje gusaba inzego zirebwa nabyo kuba bagira icyo babafasha bakongera gucana na nimugoroba wakwinjira mu nzu ukagenda wikubita ku bikuta kandi waramenyereye umuriro byaranze icyifuzo turasaba ko baza bakaturebera icyatumye umuriro ugenda ubura dufite imbogamizi zo kudacana dufite imbogamizi z'abana bakora etide ku mugoroba ntago biga neza abana buri barataha bakaba babahaye ibyo bari busubiremo ntibabyige kubita umutwe ku gikuta nkatwa abakecuru nkubone biri mu nzu cyifuzo ni ukuza bakaturebera umuriro bakadukorera umuriro tugacana nk'abandi ni abantu barindwi babuze umuriro mu mudugudu abandi baracana bo mu mpande Niyo nkuru Benoit umuyobozi wa Rega ishami rya Nyagatare tuvugana nawe ku murongo wa telefone yadutangarije ko iki kibazo batari bakizi ariko yizeza abo baturage ko bagiye kubafasha mu gihe kitarenze umunsi umwe barabongeye gucana ntabwo nekereza ko twakoreza yo simu bakagenda bakareba ahubwo ntabwo namenya igihe cyaba cyarabereye ariko nta kibazo kidasanzwe twari dufite muri uriya murenge ikibazo twakurikirana ejo tukabafasha kikakemuka nicyo kintu nakubwira kugira ngo wenda amakuru tubonye ubu turaza gukora ibishoboka ejo tubakemurire ikibazo ku buryo Ingo 27 zigize uyu mudugudu zirindwi muri zo nizo zigiye kumara ukwezi zitabasha gucana mu gihe abahaturiye bakomeza kubigaragaza nk'imbogamizi kuri bo bitewe n'uko ngo hari imirimo imwe n'imwe batabasha gukora ndetse n'abana babo ngo ntibabone uko basubira mu masomo Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Nyagatare Ni ihuriro ry'abaganga ku isi riteraniye I Kigali mu Rwanda ku nshuro yaryo ya 74 aho bari kwigira hamwe no gushaka ibisubizo ngo urwego rw'ubuzima ku isi ruhore rwiteguye uko rwahangana n'ibyorezo bishobora kuba byakwibasira isi Ikaba ari ihuriro ryiza rya ko twasangizaga inshuti zacu tunareba uburyo twafatanya kugira ngo dukomeze twigishe abaganga bahagije tunaganira no ku zindi ngamba zo kugira ngo dukore yaba imiti yaba inkingo n'ibindi ku mugabane turacyafite urugendo nakubwiye rwo gukora inkingo n'imiti n'ibindi turasanga aho turutangiye ariko icyangombwa nuko turutangiye tuzakomeza kugeza imbere ikindi nibigendanye n'abakora mu rwego rw'ubuvuzi tukaba twaratangiye nk'uko mubizi mu Rwanda dufite gahunda yo gukuba inshuro enye abakora mu rwego rw'ubuvuzi mu myaka ine ikurikira ni zimwe mu mbogamizi twagiye tubona ariko twatangiye kugira icyo tuzikoraho kandi iri huriro rikaba ari ryiza iteraniye amashyirahamwe y'abaganga yose bo ku isi bazakorana ubufatanye kugira ngo tubashe kubigeraho Dr. David Nirushwa umuyobozi w'ihuriro ry'abaganga mu Rwanda yasobanuye ko baraje gushinga no kuzamura umubare w'abaganga ndetse no gukomeza kubongerera ubumenyi ubwo rero nk'uko bivuga ireme ry'ubuvuzi cyenda kimwe navuga cyiza nuko nk'ahano mu Rwanda ari abaganga ari n'ababishinzwe n'abashinzwe ubuvuzi mu by'ukuri no ku rwego rwa ministeri ndetse no ku rwego rw'igihugu bahora bashaka ko ibintu birushaho kuba byiza ariko nk'iyo urebye aho twavuye naho tugeze ariko ku mubare w'abaganga wariyongereye cyane ni ibintu bihugu byinshi usanga ubu ngubu no mu bintu twaganireho kuvejo none munsi usanga ko hari ibihugu byinshi usanga bikiri hasi cyane bidafite ndetse n'amashuri abasha kwigisha umuganga yaba ari ku rwego rw'umuganga w'umujenerali
se cyangwa se wawundi uvura indwara zose ubutari waje hahandi avuga ngo ngiye kuvura ino ndwara imwe cyangwa se ubwoko bw'indwara imwe aba aribwo ni specializamo ugasanga aho ngo haracyari ikibazo ariko twebwe butubanze no kugera ku rwego aho n'abaganga hano babashiriza kwigishwa bakagera kuri rwa rwego navuga bw'inzobere ndetse bikajya no hejuru yaho ibyo byose rero mubona yuko ni ibintu mu byukuri abanda kenshi yo babona banishimira kandi aho ngo si ku muganga gusa ariko no ku bandi bantu bafatanya n'abaganga mu kuvura bose usanga ko byagiye bizamuka kandi noneho nibikoresho tugenda tubibona byiyongera navuga amavuriro ari hejuru ku rwego tubona ko agenda yiyongera ndetse n'ibikoresho bikeneye gukoreshwa muri ayo mavuriro ubona ko hari ubushake bwo kugenda azamuka ibyo rero yuri murabireba ukabona aho twavuye tuvuge mu myaka 10 ishize naha ngaha ugiye kureba nk'imibare ubaje kwinjira mu mibare wahita ubona yuko rwose hari nzira iri ku rwego rushimishije cyane kuba aho hantu tuzahagera. Dr. Osahuni Enaburere umuyobozi w'ihuriro ry'abaganga ku isi yasobanuye ko amasomo bigiye ku cyorezo cya COVID-19 yakanguye inzego z'ubuzima ku isi guhora ziteguye guhangana n'ibyorezo bishobora kuba byayibasira. You saw what happened during the COVID-19 pandemic where it looked like the world was never again going to be safe, you know, and so we're trying to see how we can learn from the experiences of the COVID-19 pandemic. Mwabonye ibyabaye mu gihe cy'icyorezo cya COVID-19 aho byasaga nk'aho isi itazongera kubaho ukundi. Twigiye ku masomo yasizwe n'icyorezo cya COVID-19 yo kubaka ingamba zihuriweho zo kuyirinda ku isi, ubwirinzi, kwihaza mu bikoresho twese ntawe usigaye inyuma. Ibi ni iby'ingenzi twese hamwe dufatanyije twababarizwa mu gice cy'ubuzima ngo dukorere hamwe dufashe abatuye isi kubaka ubudahangarwa bw'ubuzima, kwirwanaho aho bikenewe. Icy'ingenzi ni uko twese dukorera hamwe ntawe usigaye inyuma. Ubu intumbero yacu ni ugukorana na leta z'ibihugu kugira ngo tugire imikoranire dukomeza kurushaho guhora twiteguye twirinda ibyorezo bishya baduka ndetse no kurushaho gushimangira no guteza imbere iki gice cy'ubuzima. To give more emphasis on the place of the health workforce. Ni ihuriro ryitabiriwe n'abaganga bava mu bihugu 140 ku isi. Iyi nama byitezweho ko izasozwa kuri wa gatandatu mu gusangizanya ubunararibonye by'ibihugu byateye imbere mu rwego rw'ubuzima n'ibindi bikiri mu nzira y'iterambere ku rwego rw'ubuzima. Jean-Vic Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali.